Banyarwandakazi n'abari mu mahanga bumva ikirimi cy'Ikinyarwanda n'igihugu cyambyaye n'ubugenzacyaha RIB nabwo mbusabye imbabazi kuko nabuvuzeho, mbasabye imbabazi mbikuye ku mutima. Ko nazongera kuvuga amagambo ameze kuriya. Nashishikarije urubyiruko none kujya mu butsinganyi si byiza ko nta kiza kirimo, kuko yabana harimo ibyiza. Nese wirira mwana, wirira mwana musaza. Oya reka ndire, sibyo ko birababaje bigiye gutaka. Reba ibyo bintu bitaka. Ntago nabashishikariza kunywa ibi binini, birababaje bitse n'agahinda, kuko maze no kubyanduramo virusi itera sida. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingwana Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent isonga mbere turabashyigikiye. Reka nkusuhuze kandi nkwifurize ibihe byiza. Wowe wakoze subscribe kuri Manzi na Innocent TV, nawe utarayikora ndizera ko ugiye kuyikora kugira ngo tujye tubana 5 kuri 5. Ni Saduna Manzi nk'ibisanzwe, mu mihanda, mu bibaya, mu midugudu, mu mikoki hose, mu bishanga, niruka mu mashyamba, ariko ntago mba nasaze, ahubwo mba mbashakira amakuru 5 ku kandi. Kuri kamera ndetse na mikoro muri kubonaho ivuge mwana, ko si ubwa mbere ugeze hano. Nyine nari ntegereje ko ugiye kuvuga ngo umuhungu we, niko kantu nari ntegereje, ni kiza amatsiko, ni ibisanzwe, ndabashuje cyane. Ubushize kubera ko twigeze kubipfa, ntabwo ubu ngubu nakongera kubivuga. Urabizi ubivuze bwo twaserera. Kuko mu buzima njye ntabwo umuntu unyita umuhungu pe, biranambabaza bikanambangamira. Wampamagaye rero umbwira ko hari inkuru mfitiye, sinzi niba ari inkuru nyabaki, niyo mpamvu nkwaye ikaze kugira ngo ugire icyo ubwira Abanyarwanda. So nibyo naguhamagaye ko nicana ntabwo nishimye, biranababaje bitse n'agahinda. Uri kurizwa n'iki? Aho yabibaho nyine, sore mwihangane ko ndize, sibyo? Yego. Yego. Ikintu cyatumye nkwamagara muze dukorane ikiganiro, ni agahinda nateye ababyeyi n'abafana banjye n'inshuti zanjye n'abavandimwe muri makeya. Ibyo navuze, y'ibyo nakoze, nje hano nje gusaba imbabazi. Wabivuze ute se, wabikoze ute, byagenze bite cyane ko wavugaga ko ntacyo bigutwaye, ngo you don't care to everything? Yego, biriya buriya bavuga ngo ururimi ni inyama yigenga, kandi ururimi ruvuga ibyo bishatse, sibyo? Akarenza umunwa karushya iki? Ihamagara. Nanjye nisamye nasandaye, siyo? Ariko nimba nisamye nasandaye, njye nkaba nje hano vuga ngo nce gusaba imbabazi. N'uwesha arababarirwa, yavuze ati ngerekane nemere icyaha, nerekana aho imibiri yabonishe nayitabye. Arababarirwa, nyakubahwa Repubulika Paul Kagame akamurekura agataha agasubira mu bandi. Imbabazi uje gusaba ni iziki? Njye mbaje nze gusaba ni ibyo navuze ko nzaguma mu buraya, abana banjye barabibonye, sibyo? Birabababaza. Nanjye ubwanjye numva binshenguye umutima. Ni ukuvuga ngo uretse na n'ibyo wigeze kwamamaza ibi bintu kandi bitemewe, uvuga ko uzaba indaya ukaba indaya, mbese wamamaza ibintu byo gusambana cyane. Cyane narabyamamaje, nishinze Jackie. No muri leta byabaye ibindi bintu. Nishinze Jackie, numva ko ntacyo binwe niyo nabivuga, sibyo? Kandi burya ni iki gishuka ikindi bitari bujyane? Ni umuheto. Yego. Banyarwandakazi n'abari mu mahanga bumva ikirimi cy'Ikinyarwanda n'igihugu cyambyaye. N'ubugenzacyaha RIB nabwo mbusabye imbabazi kuko nabuvuzeho, mbasabye imbabazi mbikuye ku mutima. Sore mwihangane, siyo bibaho mu buzima. Nje hano gusaba imbabazi ko nazongera kuvuga amagambo ameze kuriya. Nashishikarije urubyiruko none kujya mu butsinganyi si byiza ko nta kiza kirimo, kuko yabana harimo ibyiza. Nese wirira mwana, wirira mwana musaza. Oya reka ndire, sibyo ko birababaje biteye n'agahinda mu buzima. Nimba gusaba imbabazi ubikuye ku mutima ugapfukama, n'umuntu wese utakubabarira ntabwo yabona ijoro, siyo? Ngenda pfukamye ngiye Matsiko Keza nsaba imbabazi ibyo navuze, gushishikariza abantu kujya mu butinganyi kandi bitiza bitanemewe n'amategeko. Yego, kuko wavuze ko byemewe kandi kuki wemeye ko bitemewe kandi waravuze ko bitemewe? Nyine impamvu nabivuze ko byemewe ibyo nubonye siwe n'amasiyo nishinje Jackie. Jackie ashobora kuba wenda afite ikibazo mu mutwe, wenda nanjye bikaba wenda nshobora kuba nanjye wenda ngifite cyangwa wenda kitanagaragara, ariko ngewe kuko n'abantu baranyigisha bambye ati amagambo avuze si meza, sibyo? Nk'umuntu nkawe yanze wihanagura amarira, nk'umuntu nkawe ufite ubwenge butekereza, ufite ubwonko buzima, niyo waba uri umusazi ntabwo wasara uvuga ariya magambo, wasara ukendera. Ngewe rero ndasaba imbabazi kubera ibintu azabyongera, kandi mu buzima n'umuntu wese nzabona arimo gushishikara kujya mu butsingaye nzaza nca inkoni mukubitse ari ukuri kw'Imana. Ihangane, ihangane, burya ibyo bijya bibaho. Umuntu azira icyo yakoze ntabwo azira icyo atakoze. Ndumva nakwiyahura nkava kuri iyi si. Oya ntacyo wiyahurira, nta cyaha wakoze gikomeye. N'ibiki byari byanteye basi. Ntabwo wamenya. Abanyarwanda mwambabariye. None se basi usabiye imbabazi kuva mu butinganyi nangwa usabiye imbabazi amagambo wavuze? Icyane kintu mbanza gusabira imbabazi ni amagambo navuze. Yego. Buri ngasaba imbabazi nuko nshaka ngiye kuva mu butinganyi. Wese wawe ushaka kubuvamo ukaba wambaye ibyo bintu. Nyine ndashaka kubuvamo nkaba nasanga umuryango wanjye nkarera abana banjye, nanjye nkaba umugabo nk'abandi. Ibyo wavuze byakoze ku mutima w'abana bawe se? Yego. N'imiryango yawe yose? No ku miryango n'abana banjye. Ukuri birababaje. Bakubabariye rero. Ngaho icare, bakubabariye. Ngaho reka kurira hanyuma tuganire neza. Yego. Hanyuma icyo tugiye kuganiraho nyuma yo guhabwa izi mbabazi n'abantu bagukurikiye ndetse na sosiyete nyarwanda muri rusange n'umuryango wawe, ndakeka urakubabariye kuko ntabwo wapfa kurira gutyo biraho ngaho. Yego. Icyo ugiye gukora ni ikihe? Ikintu ngiye gukora njyewe ndashaka gusenga nkagarukira Imana. Ntabwo nzaba nka Jackie wagiye bagakora pranka ngo yakijijwe atakijijwe. Iyo yari pranka yari yapanze nta mupasiteri amubatiza, ariko njye ntabwo ari pranka nzakora. Imagine nzagenda mbona nsenge nakire Yesu n'umukiza mbatizwe bya nyabyo. Matsiko ukireka nuvuga ngo rega tuba dufite content nyinshi twakora kandi zikatubeshaho bitari ibingibi mugiye kujyamo, bitari ibingibi murimo. Urabizi neza ubushize Nzovu na Yaka bagiye muri Gen-Z Comedy bavuga ibintu byo kubomora, ngira ngo nawe wabivuze we cyane. Ibintu byo kubomora abantu baracekinga basanga atari zo content zagakwiriye kuba muri Gen-Z Comedy, barazisiba hanyuma barabyihorera kuri ubu ngubu ku buryo nabo bwabo bari gusaba imbabazi z'ibyagiye bibabaho. Yego. Ararebye usanga ibi ngibi ari byo ukwiye kuzajya ukora koko. Oya nanjye ni mpamvu nje gusaba imbabazi kuko uretse na content ibyo bintu bikora nacyo ni ikibazo. Nacyo ni ikindi kibazo ndabyemera. Sibyo kuko n'umubiri wanjye umaze kubyangi. Kwangirika cyane, sibyo? Wenda imagine, wenda sinzi nimba wakura mu gakapu kanjye kari aho inyuma, mwerekana, nyabyerekana no kuri kamera ibinini mfite bitewe n'ukuntu. Yo yasi gukoramo, fata ibaga yawe. Reka mfate bage. Baga yawe ugendana, niba haba harimo ibiki simbizi, ariko oya wenda bajya babeshya, reka mbizane mbibereke, kubera uburwayi maze gukura nkura mu butinganyi, maze gushira narashije. Sibyo, reka mbizane mbibereke. Nabinteye agahinda. Ibyo binini ndi kubonamo ibinini by'imikara. Icyo ngicyo uhereho ni igiki? Hera kuri iki. Iki reba nta kimwe nta kimaze kukirangiza, sibyo? Yego. Babona biri munoza. Ibi ngibi sibyo? Ibinini by'imikara. Ibi ngibi ni ukwera nyine kurongorwa, ni ukwera kurongorwa mu kibuno. Imyanda myinshi baragiye mu mara, sibyo? Barabibona. Imyanda myinshi ijya mu mara kuturangirizamo, ugasaba uryamanye n'umuntu nta gakingirizo yambaye, barabibona, sibyo? Yego. Ibi ndagira mbabyire ngo rubyiruko rw'ejo hazaza, ntabwo nagushishikariza kunywa ibi binini. Dore ibindi bigiye gutaka, sibyo? Reba ibyo bintu bitaka. Ntabwo nabashishikariza kunywa ibi binini, birababaje bitse n'agahinda, kuko maze no kubyanduramo virusi itera sida. Wanduye sida? Ye. Ihangane. Nagiye kwipimisha bamenya ko mfite virusi, kandi nayanduriye mu mibonano mpuzabitsina yo mu kibuno. Ngiye kuzajya gufata imiti nk'abandi bose. Ntabwo nababwira ngo mujye gusambana gutya. Nkugire inama se? Yego. Uri guta ibinini byawe hasi. Amusore. Nkugire inama. Yego. Uremera kuba wava muri ibi bintu? Ndabyemera. Nyuma inama nari ngiye kukugira, ibi bintu ntaho bigeza umuntu habe na hatoya, burya ubivuyemo nibwo ahubwo watera imbere kuruta uko ubirimo. Kuko umuryango ni umugisha, kubana na family ni umugisha, abana ni umugisha, bagutera umugisha ku buryo ushobora kubona ibintu byinshi birenze ibyo wagatekereje kubona. Hanyuma ikindi, umuryango wawe uremera kubana nawe waranduye amasida kubera ibyo bintu? Nyine urumva biragoye. Njye ntekereza no kuyahura bakibimbwira. Muganga arambwiye ngo se uramutse usanze waranduye, yego, wabigenza ute? Yego. Wabyakira ute? Wabifata ute? Yego. Njye ndamubyatsi ko byari byo kwihagararaho, se yo ndamubyatsi njye nabyakira neza kuko nabikoze mbishaka. Yego. Ntabwo byanungura. Ambyatsi uri seriye cyangwa urambeshya? Akibimbya nahise ngwa muri koma, ndarwara ndenda gupfa. Yego. Mu buzima bwanjye mu bitaro banampimye basangamo izi ndwara bampa bino binini, bambwira itariki nzaza njya gufatiraho imiti. Yego. Ariko nyine kujya mu muryango wumva biragoye, naraciwe ndi igicibwa. Ugiye kubaho gute? Niba baraguciye ngiye kubaho nabi, ariko niyo nabaho nabi wenda niyo najya ku muhanda nshobora no kuba nakora n'icyo kiyede cyangwa gukora n'igikarani, ariko nabaho. Yego. Ni ikihe kintu wabwira abantu badukurikiye? Ikintu nabyo abantu badukurikiye ni ukuri kw'Imana, ikintu nabanza ko byanda basaba imbabazi, kandi abadukurikiye rwose mwese mwokabyara mwe ntabwo nabibashishikariza, kandi namwe mushyire umutima hamwe mutuze kuba naranduye. Ndabizi harimo abantu benshi bagiye kubivugaho, ariko bibaho mu buzima, ninjye wabyikururiye, uwishe ntaririrwa, ariko ngiye ngomba kuririrwa kuko nsabye imbabazi. Yego. Gira icyo ubwira umuryango nyarwanda muri rusange, harimo ubuyobozi, harimo abaturage, society muri rusange. Ikintu nababwira byose, ikintu nababwira, leta ntihagurukire ubutinganyi, nibahagurukire, kuko ubu kugera ku yindi ntera, nubwo nanjye ndimo, ariko ikibazo nanjye bazamfunga. Bakubaza ikiza? Hako niyo babuhagurukiye bazabuhagurukirana narabivuyemo. Ndimo kubivamo mbisezera nigendera dore ndabisezera ndanabikarabye ngiye kwigendera nikizwe ibintu ugiye kwemerera abantu hano kuri Manzi na Innocent ko uvuye mu butinganyi cyane. Yego ndabivuze ndambuye n'akaboko nubwo nta darapo hari wenda ngo niryo wenda umuntu arahira wafashe ariko ngiye kurica nongeye kuva mu butinganyi pe. Barakubabariye. Imana ishimwe barakoze. Reka tubashimire namwe kuba mubabariye uyu muvandimwe avuye mu butinganyi kandi asabye n'imbabazi ku byo yavuze bigiye bitandukanye. Ubwo nimwongera kubona yabisubiyemo nabwo bizaba ari ikindi kibazo kitamuriho ahubwo tuzagana abaganga. Reka tumushimire namwe tubashimire kuba mudahwema kudukurikirana, kuba mudahwema gukora subscribe. Ni Sado na Manzi, ini Manzi Innocent. Imana ibahe umugisha.